Hello traders, uyu munsi tugiye kuba twarebera hamwe isomo rya 12 rivuga kuri liquidity, ariko liquidity ziri mu bwoko bwa support and resistance. Ni ukuvuga ngo izi liquidity ziri mu bwoko bwa support and resistance, ni ukuvuga ngo abatrader batoya cyangwa se ababeginner bakunda kuba bagerageza kuzishakiramo profit, ariko mu by'ukuri twebwe muri smart money concept ntago tujya tuzi tradinga, bitewe n'uko tuba tuzi yuko kuzi tradinga ari byo bibazo byacu muri market. So guys, angaha ngiye kuba nabereka uburyo sikoramo, ngira ngo mu mavideo yabanje twazibonyeho ariko ntabwo twigeze tuzisobanura neza byimbitse. Angaha rero nicyo tugiye kuba twakwigira hamwe kugira ngo tubashe gukomeza ku masteringa izi liquidity zose tumaze kwiga, guhera mu ma liquidity akunze kugaragara muri market. Narayaberetse, nagerageje no kubereka uburyo akoramo. Niba utararebye iyo video, ngira ngo wayireba, ni ku isomo rya 10 n'isomo rya 11. So guys, niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel rero ya Shema FX, nagusaba gukora subscribe kugira ngo tuzajye dukomeza kubana no mu yandi masomo ajyanye na forex trading. So guys, twihuse rero, gusa mbere yuko nkomeza, ndashimira abantu bose mureba video mugakanda like, mugatera comment, mugakora na share. Ndabashimiye cyane, ndabakunda. Mukomeze munyereke yuko ibyo nkora tuba turi kumwe, kuko ni mwebwe muntera courage yo kugira ngo bakorere video kandi video nyinshi. So guys, twagiye rero twihuse. Aha ngaha nk'uko muri kubibona, dufite market structure, isoko riri down trend nk'uko muri kubibona. Kuvuga ngo dufite lower high tukagira na low low. Nk'uko mubibona, muri kubona yuko iri soko ryacu riri down trend, ukuvuga ngo ryagiye rimanuka ryubaha ama surprise zones, rikora muri surprise zone, ryongera rimanuka, rikora muri surprise zone, ryongera rimanuka. So nk'uko mubibona rero, nk'uko mubizi, dutangira tureba aho igiciro cyacu kigeze muri market, hanyuma tukaba twakora analyse, ubundi tugategereza tugashakamo profit. So hano rero dufite break off structure, nk'uko mubibona, ndetse dufitemo na imbalance, ngira ngo muri kubibona. Ubwo ngubwo surprise zone yacu dufite igomba kuba iyi ngiyi nk'uko twabyize. So guys, angaha rero ikintu tugiye gutegereza, nk'ibisanzwe turategereza yuko market yacu igaruka muri surprise zone. Yamara kugera muri surprise zone, tukaba twashaka entry, hanyuma ariko hano turi muri 4 hour, turi mu masaha 4, ni ukuvuga ngo market yacu iramutse igeze muri zone yacu, turaza kuba twajya muri lower time frame kujya gushakayo entry. Ariko igihe icyo ntago ari cyo tugambiriye uyu munsi, ahubwo icyo nshaka yuko twibandaho cyane ni zira liquidity zijyanye na support and resistance. Ni nazo nshaka kubereka uburyo zikoramo muri market. So guys, mukurikire rero turebe ubwo market yacu niramuka ijemo hano hejuru, turaza kuba twaseringa n'ubundi dutagetinge izi liquidity ziri hano hasi. Mu gihe nanone market yacu yaza
ika breakinga ino supply yacu ubwo irabikoze change of character turaza gutegereza yuko market igaruka muri demand tugakomeza kuzamuka byo ni ibintu twabonye cyane mu masomo yatambutse narabibigishije sore karero turebe twihuse hanyuma dukomeze turebe uburyo liquidity zikoramo turushaho no kuzimastering so nkuko mubibona rero market yacu ikoze change of character twa dufite supply zone yacu ahangaha kwa dufite supply zone yacu ahangaha ariko market yacu ibashije kuba yayi breakinga nkuko muri kubibona so market yacu ibashije kuba yayi breakinga nkuko muri kubibona so guys reka twikomereze rero so guys reka twikomereze rero ahangaha dufite tubonye yuko market yacu ikoze change of character tugiye kuba twahita duhindura mind hanyuma dushake demand zone turi buze kuba twakwinjiriramo nabona yuko market yacu ikoreye change of character ahanga niho ikoreye change of character tugiye kuba twashaka demand zone hano dufitemo imbalance nkuko mubibona ngira ngo muri kubibona iyi ngiyi ni imbalance cyangwa se fair value gap bitewe nuko buri wese ayita iyi ngiyi tukaba dufite hano demand zone so nukuvuga ngo nkuko twabyize twabonye uko ubonye demand zone yo mu masaha ane icyo gihe tujya no mu minota 15 gukoramo refinement wamara gukora refinement ukaba wategerereza ukaba wategereza ko market yawe iribuze muri iyo refinement y'iminota 15 kugira ngo ubone gufata entry so guys reka rero dutegereze turebe niba market yacu iri buze kugaruka muri ino demand yacu y'amasaha ane hanyuma tubone kuba twafata entry yazingira ngo muri kubibona neza muri kubona yuko market yacu itangiye kuza yubaka liquidity ngira ngo muri kubibona izi ni liquidity itangiye kubaka mbere yuko igaruka muri demand zone yacu
hano twafite resistance n'ukuvuga ngo hari abayita resistance ariko twebwe nako tujya dutereyodinga support and resistance. Hano hasi tukahagira support. Kaizi reka turebe ibyo isoko rigiye kuba ryakora hanyuma dukomeze twikomereze. Nkuko mubibona maketi yacu imaze gukora muri resistance inshuro ebyiri. Ni ukuvuga ngo maketi yacu imaze gukora kuri resistance inshuro imwe. Inshuro ya kabiri. Iki gihe rero abatrader batoya n'ubundi abenshi bahita batangira kuvuga ati iyi resistance yanjye irakomeye ngiye kuba naseringira kuri iriya resistance. Ariko twebwe n'aba smart money ni ukuvuga ngo nago tujya dutrading support and resistance kubera yuko nabyo tubifata nka liquidity. So no kuvuga ngo noneho mu gihe market yacu yaza kumenera ha hejuru turaza gukomeza dushake turaza gutegereza yuko igaruka no gukuramo izi liquidity zo hasi hanyuma ubwo entry turaza kuyishakiramo hano angaha hejuru. Sinzi niba muri kubyumva neza. Ni ukuvuga ngo iri soko ryacu niramuka rizamutse rikamena iyi resistance icyo gihe turaza gushaka entry hano hejuru mu bya hejuru rimeneye hanyuma dutagetinge izi liquidity ziri hano hasi kubera yuko maketi iteka ryose iyo ikuyemo izi liquidity za support and resistance kubera yuko hano hasi tuba dufite aba buyer benshi no hejuru tuhafite abasera benshi bari kuharwanira. Niba hano hasi tuhafite aba buyer benshi tuhafite touch line y'aba buyer benshi ni ukuvuga ngo touch line y'aba ba buyers bagiye binjira kuri no support hanyuma aba buyer bakaza gukuramo aba basera binjire hano stop loss zabo zikavamo. Icyo gihe n'ubundi maketi yacu izongera igaruke n'aba binjiriye hano hasi ahangaha kuri support nabo ibakuremo nimara kubakuramo ibone guhita yongera kuzamuka. Guys, iki kintu muracyumvise? So reka twikomereze, reka nizere yuko mubyumvise, reka twikomereze. So noneho maketi yacu niramuka ije ikamenera hano hasi. Icyo gihe nimenera hano hasi igakuramo zino stop loss z'aba babaya binjiriye kuri no support. Icyo gihe turaza guhita dushaka entry nanone. Turaza guhita dushaka entry hanyuma dutagetinge izi liquidity ziri hano hejuru. Ngira ngo muri kubyumva. Uko niko the trading support and resistance liquidity. So reka turebe icyo noneho market igiye kuba yakora. Murabona yuko yaba hano kuri support market yacu imaze gutacingaho inshuro ebyiri. Ngira ngo muri kubibona no kuri resistance naho maketi yacu yatacinzeho inshuro ebyiri. Ngira ngo muri kubibona.
Ibi rero ni ibimenyetso biba biri kwereka abo batrader batoya yuko support bafite cyase resistance bafite bikomeye bitoye nuko market iri kuhagera igahita ihindura icyerekezo ikongera igasubira kuri support. Soreka rero turebe tudatinze. Na yuko market yacu iracyari kuri support and resistance. Gazi nkuko mubibona rero finally market yacu ibashije kuba yamena iriya support. No kuvuga ngo anga kuri resistance ntago market yacu yigeze ihamena. Murabona yuko market yacu yagomeje isirikiramo ariko ntago yigeze ihamena. So nkuko mubibona rero market yacu ibashije kuba yamena support nkuko twabivugaga yiramuka imeneye hejuru twari guhita dushakamo sell opportunity hanyuma tukabasha kuba twaselinga tugatagetinga kuri no support yari iri hano hasi ahangaha. Ngira ngo muri kubabona niho twari gutagetinga ariko nkuko nari maze kubivuga mu gihe market yacu imeneye hano hasi tugiye kuba twashaka entry hanyuma dutagetinge ino resistance iri hano hejuru. Yangira ngo birumvikane reke twikomereze. Mwibuke yuko hano tuafite demand zone kwa habonye change of character. Hano twahabonye change of character tukiri gutangira duhita tubona n'iyi demand zone. Reka twirefere yuko ino demand yacu market igezemo tugiye kuba twafata entry yacu hanyuma tugatagetinga ziriya liquidity ziri hariya hejuru. Cyo gihe uzahita ujya muri lower time frame hanyuma ushake confirmation. Numara gushaka confirmation hanyuma utagetinge izi liquidity zo mu masaha ane ziri hano hejuru. Twabonye uburyo ushobora gushaka confirmation muri lower time frame. Ku bantu batarebye iyo video nabashishikariza kuyireba kugira ngo barusheho kumasteringa ano masomo bandi ko bigisha. Guys ndabona birimo biranga mwihangane gatoya turebe. Okay guys ndabona byanze ariko reka twikomereze. Ni ukuvuga ngo tugiye kuba twatagetinga iyi izi liquidity ziri hano hejuru hanyuma stop loss yacu igomba kuza kuba iri ahangaha kibuze aha munsi ya munsi y'iriya low. Soreka rero turebe niba iyi trade yacu iri budukundire.
ku bantu bakoresha ama buy stop n'ama sell stop anga hawa bamaze kwinjira ndakeka no refinement y'iminota 15 market yawe yayigezemo so reka rero dutegereze turebe niba koko ino trade yacu igiye kuba yakunda. So murabona yuko rero market yacu ise hitting TP ibitanagoranye pe. So guys ngira ngo muri kubibona. So reka twikomereze. So guys tujye ku rundi rugero. Ni ukuvuga ngo nanone hano dufite market yacu iri down trending uko mubibona. Fite market yacu iri down trend. Kirango muri kubibona. Je kuba twakora analyse nanone hanyuma tubashe kuba twareba uburyo zira liquidity zikoramo. Impamvu mba ndi gukora ndi kubaha izi ngero zose kugira ngo mubashe kuzibona neza hanyuma muzimasteringe ku buryo aho zibona muri market hose ugomba kumenya uti izi ngizi ni liquidity. So iyi ngiyi rero ni supply zone yacu. Reka izi ngero nzicemo nihuta hanyuma dukomeze tugendane. Urabona yuko rero market yacu already n'ubundi yamaze gushushanya za liquidity zacu za support and resistance. Kirango iyi ni support. Iyi ngiyi ni resistance. Hanyuma hano hejuru ho tuhafite supply zone ahangaha. So ni ukuvuga ngo rero market yacu niramuka imenye iriya resistance icyo gihe n'ubundi ntakiri buhinduke turaza kuba twashaka entry muri ino supply zone iri ahangaha hejuru. Hanyuma market yacu niza kumena n'ubundi ikamenera hano hasi icyo gihe n'ubundi mwibuke yuko duhita dushaka entry tugahita dutagetinga izi liquidity za hano hejuru. So reka rero tubinyuremo twihuta kugira ngo video itaza kurambirana. Sorry gatoya nari nyisibye support yacu nari nyisibye. So reka twikomereze. Kazi nkuko mubibona market yacu iri muri range iri hagati ya support and resistance. Ako murabona yuko market yacu already n'ubundi imaze kumena support yacu. So mu gihe rero imenye iyi support nkuko twari tubivuze nkuko twatangiye tubivuze tubivuga mu gihe imenye iyi support icyo gihe tuzahita dushaka entry duhite dutagetinga izi liquidity za hano hejuru kugira ngo murabibona yuko market ariko bigenze n'ubundi. TP hit guys. So TP hit. So nanone nkuko mubibona market yacu imaze gukuramo liquidity zo kuri support hanyuma irongerira zamuka ikuramo liquidity zo kuri resistance irangije ikora no muri zone yacu ariyo supply. So guys ahangaha rero nekereza yuko umuntu ahangaha n'ubundi already uhita winjira. So uhita winjira hanyuma ugahita targetinga nanone izi liquidity
ziri hano hasi. Uhita winjirira kuri ino supply zone. Ugatagetinga ziri kwiditi ziri hano hasi. So guys, reka rero turebe nukuvuga ngo iyi trade yacu TP ya mbere turayibonye, none dusa dufata indi trade ikomeza mu cyerekezo turimo n'ubundi, hanyuma reka nayo turebe niba TP yayo turi buyibone. Murabona yuko market rwose imanutse neza cyane nyuma yuko ikoze muri iriya zone, hanyuma ihita nahitinga take profit. So guys, ngira ngo uru ni urundi rugero rwa kabiri ndi kubereka uburyo support and resistance bikoramo kugira ngo mubashe kubimasteringa mutazanansebya pe mutazanansebya nimuzankoza isoni. Ibintu byose ngomba kubibigisha mukabimenya. Guys, nkuko mubibona hano dufite uptrend market ariko already yamaze gukora change of character. Tugiye kuba twashaka aho change of character yabereye, hanyuma nitumara kwabona dushake supply zone tugomba gutegererezamo ko market igomba kugarukamo tukaba twafata entry. Kuvuga ngo hano niho habereye change of character, kimenyetso kitwereka yuko market itagikomeje kuzamuka ahubwo igiye kuba yajya down trend. So ingiri rero niyo supply zone dufite ahangaha. Niyo tugomba gutegererezamo ko market igomba kugarukamo kabasha kuba twafata entry mu buryo butaduteza ibibazo. So guys, twihuse rero reka turebe niba koko market yacu igiye kuba yagaruka hanyuma tubashe gufata entry yacu turi safe. Nabona yuko market itangiye gushushanya liquidity, reka turebe niba iribuze kuba yagera muri zone yacu tukabasha kuba twafata entry. Uko rero mubibona market yacu irimo irashushanya liquidity ziri mu bwoko bwa trend line, ngira ngo muri kuzibona. Izi ni liquidity ziri mu bwoko bwa trend line ikomeje gushushanya. So guys, murabona yuko market ntago iri kuzamuka ngize muri zone yacu ahubwo ikomeje kwishushanyiriza liquidity ziri mu bwoko bwa trend line. Zose ni liquidity. Hano mwitegereje neza hano urabona yuko harimo support and resistance liquidity. Iyingiyi support, hejuru market imaze kuhatachinga inshuro zigera muri eshatu. Ubungubu hano naho ni kuri resistance. Ngo muri kubibona market yatacinze hano inshuro zigera muri eshatu, ngira ngo murimo murabibona.
ubu iyi ni resistance ikomeye niko twabyita ariko nkuko twabyize twebwe twabonye yuko tutajya dutradinga izi support na resistance ibi byose muri smart money tubifata nk'ama liquidity nta kintu tuba tugomba gukorera muri ino zone nizere yuko muri kubyumva reka twikomereze maketi ni imenera hariya hejuru n'ubundi turaza gushaka entry dutagetinge kuri no support ariko nanone maketi yacu ni imenera kuri no support icyo ni imenera kuri support icyo gihe turaza gushaka entry hano hasi dutagetinge izi liquidity ziri hano hejuru kwihuse cyane reka turebe urabona yuko market ahigeze iri muri range yabanje gukora trend line liquidity iva muri trend line liquidity igeze muri support and resistance liquidity so guys nkuko mubibona rero hano support yacu iramenetse kandi twabonye yuko support yimenetse no kuvuga ngo support yimenetse duhita dushaka entry tukahita dutagetinga iri no resistance iri hano hejuru so reka rero turebe yuko twabona entry hanyuma twinjire ino trade yacu gusa mwibuke yuko hano hejuru y'izi liquidity zose dufitemo supply zone no kuvuga ngo dufiteyo supply zone dutegereje yuko market igomba kuhagaruka tukaba twaseling so reka hano naho tuashakire indi sell sorry indi buy opportunity dutagetinga ino resistance impamvu tuashakira buy no kubera yuko hano haba hari abasera benshi bicaye kuri ino zone bagomba nabo kuvamo kugira ngo isoko ribone ubuhumeke naryo riba rikeneye kuruhuka So guys, na smart money na ma bank cyangwa se ibigo bikomeye bishobora kwinjira muri market bibona tuno tuntu turi hano hejuru. Utu tuntu tuzirana n'isoko byanga byakunda isoko riba rigomba kugaruka kudukuramo. Niba ritadukuyemo hano rikiri hano ubwo niba rikuyemo aba ba trader batoya hano hejuru nubundi iragaruka gukuramo. Aba bari kuri ino zone ya hano hasi. Urumva rero ugomba kubuza ibi bintu neza kugira ngo ubashe kumasteringa zino liquidity. Iyi support and resistance liquidity ndayitindaho kubera yuko iyi ngiyi ni mbi cyane rwose ugomba kuyitondera muri market. Hano tuafite break of structure. Indi break of structure cyangwa reka buretse gatoya indi break of structure hanyuma iyi ngiyi ni supply zone iyi week Iyi week ni supply zone. Ushobora kwibaza uti se ko mbona na imbalance ifite. Imbalance irayifite ni ukuvuga ngo imbalance yayo ni iyi body iri hano kuva hano kugera kuri iyi kando. Gira ngo twiga supply and demand twabonye impamvu iri ya week tuyigira supply cyangwa se demand. Mu gihe market yacu yaza kuba imenye ino supply turaza gushaka entry duhite dutagetinga ziri ya liquidity ziri hariya hejuru
urabona yuko isoko rikomeje kubaha supply zone yacu, ariko mu by'ukuri twebwe icyo dukeneye nuko yameneka kugira ngo tubashe kujya gukuramo zira liquidity zasigaye hari hejuru. Guys, nkuko mubibona rero supply yacu iramenetse, bivuze yuko market igiye kuduha confirmation kugira ngo tube twa buying, kuvuga ngo izi zari liquidity. Ahangaha rero market imaze gukuramo ikatuhit change of character, hanyuma dushake demand zone. Ni kuvuga nkuko mubibona hano na imbalance dufitemo, no imbalance. Balance dufitemo ni nto cyane, reka nzominge hanyuma tubirebe neza. Ni ukuvuga ngo hariya rwose na iyi imbalance ni ntoya cyane, ntago ihagije pe, ni gato cyane. Reka tubyirengagize kubera yuko nta imbalance irimo, kandi twabonye yuko ahantu hatari imbalance nta demand tugomba kuhashakira, ahubwo reka tubyirengagize. Ni ukuvuga ngo reka dutegereze turebe uko biri buze kurangira. Nkuko mubibona rero hano hariya tuhabuze opportunity kuko na demand tuhabonye, ariko mu by'ukuri ahangaho turi kuhabona indi break, turi kuhabona break of structure, turi kuhabona break of structure. Tugomba no kuhita tuhabona imbalance, dore imbalance ngiyi. Yingi ni imbalance cyase siyafari gap, hanyuma iyi ngiyi yo ni demand zone nk'ibisanzwe. Iyingiyi ni demand zone nk'ibisanzwe. So mu gihe market yacu yaza kuba igarutse kuri no demand zone yacu, turahita dutagetinga izi liquidity ziri hano hejuru twahasize, kugira ngo muri kubibona, turaza guhita dutagetinga ino resistance iri hano hejuru. Kandi nanone mwibuke yuko hano hejuru nanone tuhafite iyindi tuhafite supply dutegererejeho, ko dutegereje ko market igomba kuhagaruka tukahita twabona kumanuka. So ushobora kuba wakinjira hano ugatagetinga izi liquidity ziri hano hejuru. Ku bantu bakunda gufata trade ndende, hano ushobora guhita ufata entry TP yawe ukayishyira hano. Gusa twebwe dutagetinga ibintu bitoya kuko byanga byakunda tuba twizeye yuko biri buze kuduha amafaranga ameze neza. So reka rero turebe, urabona yuko already market yacu imaze gukora muri demand zone yacu, tugiye kuba twazamuka. Guys, ngira ngo muri kubibona TP hit, guys, TP hit. Murabona yuko take profit rwose turayibonye imeze neza cyane. Kugira ngo muri kubibona, market ikomeje kuba yazamuka igenda ikuramo za liquidity zose zari ziri hano
liquidity zose zari ziri hano za trend line liquidity market urabona yuko nayo iyikuyemo igarutse muri ya supply zone yacu. Reka dutegereze turebe niba iri buze kugeramo tukabasha kuba twa selling. Guys, ndakeka biri kugaragara. Nuko nguko du trading support and resistance liquidity. Nkuko mubibona, urabona yuko market yacu already imaze kugera muri ya supply zone yacu. Tugiye kuba abungubu abinkwakuzi, numva ariko bavuga abinkwakuzi bo bamaze kwinjira bakoresha amaseri limit cyangwa se amaseri stop bamaze kwinjira. Guys, ngira ngo muri kubibona ibintu ni uburyohe kabisa. Hano witegereje neza ni ukuvuga ngo maketi ahangaha hari break of structure hanyuma iyi yari demand zone gusa murabona yuko irafe yarinze hano yahise ikora change of character. Isikora change of character. Hanyuma izi zari liquidity. Itachi line yose yari liquidity. Liquidity ziri mu bwoko bwa triple top. Liquidity ziri muri mu bwoko bwa triple top. Hanyuma iyi ngiyi yari supply zone. Urabona yuko market hano rwose itanze confirmation imeze neza. Ngira ngo muri kubibona ahangaha rwose market itanze confirmation imeze neza hanyuma abastera barinjira bamaze kwinjira murabona yuko market ihise ikomeza kumanuka nkuko twabiteganyaga. So guys, ngira ngo muri kubibona. So nubasha kumasteringa izi liquidity ndakubwiza ukuri yuko uzajya ubona profit every day every time. Guys, nkuko mubibona rero aha naho dufite uptrend market. Nkuko mubibona tugiye kuba twakora analyse hanyuma naho dushake entry. Ahangaha tugeze dutegereje ko habaho indi new break of structure hanyuma tugashaka demand zone tugomba gutegererezamo ko market igomba kuyigarukamo tugategereza twihanganye hanyuma tukayifatiramo entry. Twihuse cyane rero reka turebe niba break of structure iri bube cyangwa se market ikaba yamanuka ikamena ikaba yamanuka igakuramo iyi zone tukamenya yuko ikoze change of character igiye kuba yamanuka. So reka rero turebe ibyari byo. Nkuko mubibona break of structure imaze kuba tugiye kuba twareba niba harimo inefficiency cyangwa se imbalance hanyuma dushake demand zone dutegereze kwa market igomba kuhagaruka.
So ni witegereza neza urasanga iyi move guturuka kugeza hanga imeneye nta imbalance irimo. No imbalance. Ahantu hatari imbalance nyamuneka nta demand zone tujya tuhashakira. Hano hejuru yaho gato turabonamo indi break of structure. Muri kubona yuko turi kubonamo break of structure, ikindi kandi dufitemo na imbalance. Ndatekereza yuko urimo kuyibona imbalance rwose irimo. Ngira ngo imbalance uri kuyibona. So demand zone yacu igomba guhita iba iyi week. Twarabibonye ni ukuvuga ngo impamvu ngize iriya week demand twarabibonye muri video zibanza. Niba utarakurikiye amasomo yabanje nagushishikariza nayo kugenda ukayiga kuko ni ingenzi cyawe, ni ingenzi cyane. So reka rero dutegereze ko market yacu igaruka muri ino zone hanyuma tukaba twa buyinga tugashaka opportunity. Guys, nkuko mubibona rero market yacu iri kubaka liquidity ziri mu bwoko bwa ecolows. Close liquidity nazo twarazize cyane hanyuma reka dutegereze turebe. Tacinzeho inshuro ya mbere, inshuro ya kabiri no hejuru itacingaho, bivuze ngo iyi ngiyi already ntago ikiri close liquidity ahubwo ibaye a support and resistance liquidity. Kitubwira yuko ibaye support and resistance liquidity nuko ibirimo kuza ibiri muri range muri makeya kandi imaze gutacinga kuri uwo murongo inshuro nyinshi. Iyi ngiyi ni resistance. So guys, icyo gukora twese twamaze kukimenya, market iramuka imenye iriya resistance turaza kuba twashaka amahirwe muri sell. Na nyuma nimena iriya support n'ubundi na amatara babyaye amavuta turategereza yuko igaruka muri zone yacu ya demand hanyuma tubashe kuba twahafatira entry. Kuko mubibona market yacu iracyari muri range iri hagati ya support and resistance. Guys, mureke mbanze mbasobanurire neza. Gusa ndatekereza yuko n'ubundi birimo biragaragara. Ni ukuvuga ngo market yacu ibanje kuba yamena iyi resistance. Kimara kumena iyi resistance bivuze ngo stop loss z'aba bantu bose bari bari hano zivuyemo. Hanyuma market itigaruka nanone kumena support kuko nawo hari ama stop loss y'abantu benshi babayinze nabo ibakuramo, maze kubakuramo ikibuga iragikubuye pe, ikibuga iragikubuye, market iragikubuye. Ni ukuvuga ngo hano aba smart money bahita binjira
nta kavuyo kaba bigina cyase abari trader barimo hano. So guys, mu gihe aba bigina cyase abatangizi babishimiye ko babonye support and resistance bikomeye, ubonye ko finally n'ubundi birangira nabi cyane kabisa. Ahangaha rero ugomba guhita ufata entry yawe n'ubundi ugatagetinga ino swing high ibiri hano hejuru. So reka turebe rero niba market igiye kubikora, hanyuma turushaho ku masteringa iziri ku digiti. Kazi hano already wafashe entry yinjiye, ubu ngubu agategereje ipiheti. Guys, nekereza yuko rero mubibonye kandi iyi support and resistance liquidity muyiteho cyane. Iyi video muyisubiremo inshuro nyinshi, mumfashe muyimasteringe, kuko iyi ngiyi ikora ku bantu benshi, ikabakoraho mu gihe batazi ibyari byo. So guys, tubonye uburyo support and resistance liquidity tuyitradinga, hanyuma rero nangansoreje isomo ry'uyu munsi. Reka dure mu masomo atanu. Niba wakunze iyi video, ndagusabye kora like, ukore comment, ukore share. Muri ibyo bintu bitatu ntabwo waburamo ikintu na kimwe ukora, kandi ushoboye ukaba muradufashije cyane. Murakoze.